Muraho neza mukomere cyane tugize amahirwe yo kuganira namwe izina ni Karasanyi Emmanuel tukaba tugiye kwiga ijambo ry'Imana ritubwira ngo mu ijuru ni heza kuruta hano ku isi noneho mureke dusenge kugira ngo tubone tuganire ijambo ry'Imana turi mu ijuru tugushimiye ko wakomeje kuturinda zina ryawe ryera rihabwa icyubahiro tuye kukumenya no kukwizera duhora tugucumuraho tubabarire uduhe kwitegura ubwami bwawe utazahanguka nidukizwa tukazabona ijuru tuzabishimira izina ryawe ufashe abari hafi n'abari kure twese dukomereze mu byo ushaka tubigusabye mu izina rya Yesu amen. Mu ijuru ntibarwara, mu ijuru nta bitaro, mu ijuru ntibapfa, kandi mu ijuru ntibasaza. Nicyo gituma ari heza kuruta hano ku isi. Mu gitabo cy'ibyahishuwe cya 22 havuga ukuntu mu ijuru ari heza. Aho ngaho hari igiti cy'ubugingo cyera imbuto z'uburyo 12 ukwezi gutashe. Ubwo rero tumenye ko mu ijuru nitugerayo hari igiti cy'ubugingo, nitugerayo tuzarya, duhage, tuzakura, tuzabona Imana, tuzabona abamarayika. N'ubu Imana iri kumwe natwe ariko ntituyireba, kuko uramutse twiyeretse ntabwo twabaho. Nicyo gituma icyaha kizaba cyakuweho, nta kuruha, nta mubabaro, nta gukora ibizame. Abantu bazaba banezerewe, bazahora bishima, maze noneho banezerewe iteka ryose. Ubwo rero hano ku isi ni imiruho. Igihe Adamu yari amaze gucumura, mu ijuru baravuze ngo, Imana yaravuze ngo, ishime wa juru we, naho wasi we, nawe wa nyanja we, mugushije ishano. Kuko Satani wamanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gitoya. Ariko Yesu yaravuze ati, mwizere Imana nanjye munyizere, kwa Data hari amazu menshi, yaba adahari mwabwiye ko ngiye kubategurira ahanyu. None ubwo ngiye kubategurira ahanyu, nzagarukaho ni nangwe muzabeyo. Tugomba kubyizera ko tuzaja mu bwami bwo mu ijuru, butazahanguka, ubwami butazashira, ubwami bwiza. Nta ntambara izabayo. Mu gitabo cyo abahirwa ni bande harimo amagambo atubwira ngo isi yasezeraniwe abagwaneza ntizaba imeze nk'iyi, itewe n'umwijima n'igicucu cy'urupfu n'umuvumo. Isi yasezeraniwe abagwaneza ntabwo izaba imeze nk'iyi, itewe n'umwijima n'igicucu cy'urupfu n'umuvumo, kuko byanditswe ngo dusezeranijwe ijuru rishya n'isi nshya, ibyo bakiranutsi bazabamo. Muri iyo si ntihaba ubuhemu, nta uzataka indwara, nta gutandukana, nta guhamba, nta kumeneka umutima, hazaba amahoro kuko Yesu azaba ahari. Aho Yesu azaba atuye, anaho Imana izaba iri, n'abamarayika, inzovu n'uduhumbagiza, n'abantu bazaba bararokotse, abantu bazaba baracunguwe, bazaba bibereye mu bwami bwo mu ijuru, aho bataruha, aho badasaza, aho batagwara, aho abantu batarumbya, aho abantu bataje gushingura. Aho ngaho niho Pawulo yavuze ko natwe tugomba guhora twiteguye, maze aravuga ati muje muhoza umutima ku biri mu ijuru atari biri hano ku isi. Ariko yaravuze Pawulo avuga ati hariho bamwe bagenda ukundi. Aho nababwiye kenshi, n'uyu munsi ndababwira ndira kwaba ari abanzi b'umusaraba wa Kristo, amaherezo yabo ni ukurimbuka, Imana yabo ninda, biratana ibiteye isoni byabo, bahoza umutima ku by'isi, ariko twebwe iwacu ni mu ijuru, aho dutegereza umukiza wacu ko azava. Natwe rero tuba tumenya ngo iwacu ni mu ijuru. Abo bantu bakunze Imana maze bakayikunda, barangiza bakayikorera, abo ngabo bashaje baciringira ubwami bwo mu ijuru. Igihe Pawulo yari agiye gusaza yaravuze ati ariko tweho tumeze nk'ibisukwa ku gicaniro,
narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, none sigaye mbikiwe ikamba azahabwa na wa mucamanza wacu utabera, ngo ahubwo se ariko si njye njyenyine, ahubwo n'abakunze kuzaboneka kwe bose, abakunda kuzaboneka kwa Yesu. Yesu azaturuka iburasirazuba, azaza ameze nk'agace k'ikiganza, azaza afite umuco umuherekeje, azaza ariko ntabwo azakandagiza ibirenge hano ku isi, ahubwo abana b'Imana bazamusanganira mu kirere, ngo hazaba iteraniro ry'agatangaza, indwara zizaba zishize, nta kongera gusaza, nta pirizo zizabaho, abantu bazanezerwa, ntibazacuruza ngo bahombe kuko nta bucuruzi buzaba buhari, mbese kuja mu bwami bwo mu ijuru no kuruhuka isabato ni kimwe. Iyo ari ku isabato abantu baranezerwa, baba biyuhagiye, baba bakarabye, icyo gihe batari buje gukora, ibyo bishushanya ko abantu bazaba bibere mu bwami bwo mu ijuru, nta miruho, nta kugwara, nta gufungwa, nta kazi gakomeye, nta no gushaka akazi, n'ufite akazi adatekereza ko nta n'uzaba afite akazi ngo noneho kamuhemba menshi, kuko ntibazahembwa, ahubwo bazarya bahage, bazabanezerewe, bazishima, bazarya ku giti cy'ubugingo, bazakura, bazabona Yesu, bazabona abamarayika, bazaja no gusura no mu yandi masi atarigeze gucumura, kandi ntawe uzatereza, ahubwo bazagurukisha amababa nk'ibisiga. Muri yose ho haravuga ngo baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora, ibiragi bizaririmba, n'ibirema bizasimbuka nk'impara, bazaba banezerewe. Igitabo cy'ibyaduka ho haravuze ngo bazakinagizwa n'umunezero, umunezero uzabakinagiza. Mwebwe abubaha Uwiteka, izuba rye gukiza rizabarasira, maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro. Baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora, ntago bazaruha, nta nubwo bazasaza, nta nubwo bazagwara, nta nubwo bazaja kubagwa, bazaba bameze neza, bazaba bafite amahoro, bazarya ku giti cy'ubugingo, bazakura. Adamu yari afite metero 6 z'uburebure, akagera 3 z'ubugari, yari munini, yari mwiza, yari ateye neza, ntabwo yakenaga icyo gihe, ntabwo yaje kurya itunda bamaze yurira igiti, kuko babona babigenza, yabaga agiye gucivoka akayihanura ari hasi, atiriwe yisimbukuruza kuko yari muremure, nta nyamaswa zaryanaga zarumviraga, bari bafite amahoro n'umunezero. Satani araza arabarogoya, arabacumuza, bambara ubusa, inyamaswa zigira icyusa. Ibyo byose byaturutse ku cyaha, ariko Yesu yaje kuducungura kugira ngo tuzabashe kugera mu bwami bwo mu ijuru. Ubwami bwo mu ijuru rero abazaba bafite kwizera kandi bafite kwiringira, tukiringira Imana muri kino gihe, tukamenya yuko hari ubutunzi buri mu ijuru ndetse bwiza cyane. Igihe Sitefano bamwicishaga amabuye, yagiye kubona abona ijuru rikingutse, abona umwana w'Imana yicaye iburyo bwa Se, maze anezerewe, maze abona ukuntu ari heza, abona ukuntu Sitefano maze Imana imwereka mu ijuru, maze imaze kuhamwereka, bamutera amabuye kubera umunezero wo kureba ibyo mu ijuru. Ntiyigeze ababazwa n'amabuye, ahubwo yabonye ijuru rikingutse, maze aravuga ati mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'Imana yicaye iburyo bwa Se. Nuko noneho bamutera amabuye, ariko Sitefano arapfukama arasenga, aravuga ati data akira umwuka wanjye, kandi ntubabare kwicaha. Amaze kuvuga atyo, maze noneho arasinzira, maze Sawuli nawe ashima ko yicwa. Icyatumaga Pawulo yemera kwicishwa amabuye, yari yarabonye ijuru ryiza, maze yarabonye umudugudu mwiza. Icyatumye Aburahamu atura mu ihema, maze ntiyubaka amazu akomeye, ndetse biboneka mu Baheburayo niho harimo amagambo avuga ngo kwizera niko kwatumye Aburahamu atura mu ihema. Kwizera niko kwatumye Aburahamu atura mu ihema, kuko yabonye umudugudu urushijeho kuba mwiza. Natwe turamutse turabutswe ibyo mu ijuru mu gitabo cya Rengera Ubuzima, niho harimo amagambo atubwira ngo Imana iramutse itweretse ibyo mu ijuru, twasanga ibiri hano muri iyi si ari amacuho. Nta cyiza twabona, icyo twabona ni ukononekara, icyo twabona ni indwara, icyo twabona ni inzangano. Hano muri iyi si
hari imiruho kuko biranditswe mu byahishuwe ngo cyangwa se muri Bibiliya hakomeje kutubwira ngo abantu no mu itangiriro ndetse abantu Adamu na Eva bamaze gucumura ndetse barabwiwe ngo bazabona ibyo kurya bamaze kwiyuha akuya kandi gututubikana niko kuzaguhesha umutsima kandi umubyeyi nawe azabyara arushe maze noneho uwo n'umuvumo wari winjiye ariko ibyo ngibyo uwo muvumo uzavaho ni Yesu nagaruka azaba aramukunze baramukoreye bazaja mu ijuru aho batagwara bazaja mu ijuru aho bazakura bazaja mu ijuru ahataba bajura aho bataja kwiba ibitoki aho bataja kwiba ibigori hano ku isi ni mu muvumo uzareba ukuntu ari umuvumo nuko umuntu ahinga ibigori agashiramo n'abarinzi niko usanga umuntu agenda kubaka inzu agashiraho mitarike nabyo bikanga ntibimunyure agashiraho abarinzi bamurinda nabyo bikanga ntibimunyure agashiraho n'ibindi bihindizo bikomeye ariko kubera icyaha ariko mu ijuru nta bajura mu ijuru nta bicanyi mu ijuru nta malariya mu ijuru ntibahemuka mu ijuru nta mujuru uzaje gutegera abantu mu gashamba kugira ngo abone uko abambura ariko hano muri iyi si umuntu w'umubanda aragenda agategera mu gashamba akabona umuntu ufite moto akayimwaka yamara akamutera ibuye ahubwo akaba ari uyigenderaho ubwo bujura bumeze nk'ubwo ubwo buri hano ku isi ariko mu ijuru ntibizabaho ahubwo mu ijuru aravuze ngo mbona ururembo rwera Yerusalemu rumanuka rurimbishijwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we kandi yicaye ku ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bisha kandi andika uti yuko aya magambo ari yo kwizerwa n'ay'ukuri Imana ishaka ko natwe twitegura ubwami bwo mu ijuru maze tukarushaho kumenya Imana hari amagambo ari mu gitabo cyitwa Minisitiri aravuga ngo kwizera kureba hijya y'inkomyi kwizera kumva indirimbo z'abacunguwe kwizera kureba Yesu yicaye iburyo bwa se kwizera kureba ingorane zo ku isi zaba zashize kwizera kureba igihe abantu bazaba nezerewe bibereye mu bwami bwo mu ijuru aho Pawulo nawe yavuze ngo kubera ko yari azi Imana abona yuko maze aravuga ati mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugiranwa n'ubwiza tuzayishurirwa nubwo bari bari kunyura mu mibabaro yo muri iyi si bakanyura mu miruho yo muri iyi si ariko yabonye ko umunezero bazagira hanyuma ari uzaba ari mwinshi cyane kuruta imibabaro yo hano ku isi ndetse na Yesu yarabivuze maze aravuga ngo iyo mugore ari kubyara yari kuramukwa aravuga ati yaba nakiragira none sinazakongeye kubyara ariko ngo yamaze kubyara muri cya gihe aravuga ati Imana ishimwe maze yamaze kubyara bakanezezwa n'umwana maze uwo mubyeyi aravuga ati nishaka nzabyara nishaka izanyice ariko kubera yuko ababonye umwana ntabwo yongera kwibuka ko yariwe nibise cyangwa se ko yababaye bitewe n'uko anejejwe n'uko abonye akana natwe niko Yesu yavuze ngo namwe niko mubabara none ariko hanyuma muzanezererwa kandi umunezero wanyu ntabwo uzawubaka kandi twamaze kumva ngo abantu bazakinagizwa n'umunezero abantu bazarya bahage abantu bazishima ntakongera gushaka abarinzi bo kubarinda nta n'imipaka izabaho ariko bazabanezerewe kandi bazabishimye ndetse mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka haravuga ngo turamutse nibura kurabukwa n'umugwa we mu ijuru tukarabukwa gusa ntabwo twakwifuza kugaruka hano ku isi Imana iramutse kweretse ibyo mu ijuru ntabwo wasanga hano ku isi ari cyiza bahakundira Imana icyo dushakira gusa ni ukugira ngo tuyimenye kandi tuyikunde kandi tuyikorere tuzi yuko iwacu ari mu ijuru aho batagwara aho bataruha aho bazanezererwa isiye mu minsi y'imperuka niho harimo amagambo atubwira ngo ubwo abantu bazaba batumbiriye mu ijuru bazumva ibirenge byabo bikuwe ku butaka mu ijuru abantu bakundira ku mpamvu zitari zimwe abana bahakundira yuko baho batagira ubwoba abarwayi bo babona bazahakirira abakecuru n'abasaza bahakundira yuko baho bahorana itoto ariko hariho ikizaba gihebuje ibindi byose ni ukwibanira n'umukiza mureke mbamenere ibanga ntabwo tuzasinzira twese ahubwo tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya abantu bazajugunya imbago
abantu bazajugunya amadarubindi yabo, abakecuru n'abasaza bahetamishijwe n'izabukuru bazaba bitera hejuru ku buryo nta virusi bakabuhariwe bakwifuza kumera nkabo, ngo mbega igihombo kutazaba muri ibyo byishimo. None weho ni ubuhe busembwa ufite utegereje kuzatamurugwaho ubwo umwami Yesu azaba agarutse? Ubusembwa burahari, hari abaciwe amaguru, ariko Yesu nagaruka ka kaguru kazasubiraho. Hari n'abandi bapfuye amaso, umakaba yarapfuye ijisho, uwo nguwo Yesu nagaruka ya jisho rizasubiraho. Hari n'abandi bacitse amatwi, ya matwi nayo azasubiraho. Hari n'abandi bagwaye umugongo, uwo mugongo uzakira. Bazanezererwa, bazagira umunezero uhoraho, bazishima, bazishima banezeregwe, bazaturagara maze baseke banezeregwe abazaba batuye mu ijuru. Ahataba agahinda, ahataba urupfu, aho badatandukana, aho abantu bazaba banezerewe, aho abantu bazakura maze bakaresha bakagera ku kigero cy'Adamu, maze bakazava muri iyi si y'imbura mu maro. Noneho kugira ngo umuntu azaje mu ijuru ntabwo ari ugupfa kurijamo, ahubwo ni ukurikorera. Ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi intwarane zivugishanya mu imbaraga. Hahirwa abafite imitima iboneye kuko bazaba Imana, bazabona Imana. Hahirwa abanyembabazi kuko bazazigirirwa. Hahirwa abemera batabonye. Hahirwa abakiranura. Hahirwa abantu bazaba bafite gukunda abandi maze nabo bakazagera mu bwami bwo mu ijuru. Ariko ubwami bwo mu ijuru ni ukubuharanira, ntabwo ari ugupfa kubujamo gusa, ahubwo baramutse bagiyemo ari abanyenzangano ntibagezeyo bagaruka, nta nubwo bazajayo, ahubwo bisaba ngo bakore ibyo Imana ishaka. Maze noneho Pawulo we yaravuze ati, we byageze igihe asenga aravuga ati, njyewe umwami wanjye namubikije ubugingo bwanjye, ati nzi yuko azarinda cya kibitsanyo namubikije. Pawulo yarabikije Imana ubugingo bwe kugira ngo azabone ubugingo buhoraho. Natwe tugomba kubuharanira, tugomba kubukorera, tugakorera Imana yacu, tukamenya ko iwacu koko ari mu ijuru. Ariko kurikorera no kurikunda ni ibintu byiza cyane, kuko mu migani ya Kristo umuzingo wa kabiri harimo ijambo rivuga ngo ubutunzi bumwe tuzavana hano muri iyi si tukabugeza mu yindi si zazana imico nk'iy'Imana. Ubutunzi bumwe gusa tuzavana hano muri iyi si tukabugeza mu bwami bwo mu ijuru ni imico nk'iy'Imana. Abantu bazaba bakungahaye mu bwami bwo mu ijuru ni abantu bazaba bafite imitima ikiranuka kandi barayoboye n'abandi kuri Kristo. Abantu bazaba bakungahaye aribo babakire, aribo bantu bakize cyane b'abapataru bafite amafaranga menshi. Abo ni abantu bazaba bafite imitima ikiranuka kandi barayoboye n'abandi kuri Kristo. Ariko mwamaze kumva mu mahirwe ni bande harimo ijambo rivuga ngo isi yasezeraniwe abagwaneza ntizaba imeze nk'iyi. Ariko Yesu yaravuze ngo mwibikire ubutunzi mu ijuru, aho inyenzi n'ingese zitagera nawe umujura azabucukura ntabugereho, kuko aho umuntu azabika ubutunzi bwe ariho umutima we uzaba. Hahirwa abanyembabazi kuko bazazigirirwa. Hahirwa abafite imitima iboneye kuko bazabona Imana. Imana ni urukundo. Hahirwa abagwaneza. Mu gitabo kimwe ni cy'Ibihamya umuzingo wa gatatu haravuga ngo kugwa neza ni ugushinyiriza wicecekeye. Kugwa neza ni uwagukandagira wenda ufite sitare, ariko yamara kugukandagira maze yaje guhirima ukamubwira ati komera, uwo nguwo niwe witwa kugwa neza. Inkigwa neza umuntu ayugama munsi y'imvura iguye ukayikama itajishe, abo baravuga bati iyo nka igwa neza nubwo yaba ifite ibisare izamura akaguru ariko ntigutera umugeri, iyo nka iba igwa neza. Hahirwa abagwa neza, hahirwa abanyembabazi. Ukababarira abandi nubwo bagusaba imbabazi cyangwa ntibazigusabe, uwazaja mu bwami bwo mu ijuru. Hahirwa afite imitima iboneye kuko bazabona Imana. Kugira umutima uboneye, kugira umutima uboneye ni ukubona mugenzi wawe yungutse nawe ukanezererwa, umwana we yarangiza ishuri nawe ukanezererwa, maze yakweza ibigori nawe ukanezererwa, maze yagira inka maze ukishima, maze yaba ari umuntu utagira inzu ariko ahora yimuka yimuka, maze yagera mu nzu ye nawe ikagushimisha kandi iyo nzu atari yawe. Ubwo biranditswe ngo hahirwa afite imitima iboneye kuko bazabona Imana. Umuntu ufite umutima uboneye, ariho turangirije haravuze ngo
umuntu ufite umutima uboneye umunyembabazi azazigirirwa umunyabuntu azabyibuha kandi uvomera abandi nawe azavomerwa umuntu ufite umutima w'imbabazi agira amahoro atangaje kandi witangira kugira abandi neza aranyugwa umwuka wera aba mu mutima agatera abantu impuhwe ibyo mubiba nibyo muzasarura ahirwa uwita ku bakene uwiteka nawe azamurinda mukize kandi azahirwa ari mu isi kandi uwiteka ntazamureka ngo abanzi be bamugirire uko bashaka uwiteka azamurwaza igihe azaba arwaye azamwiyegamiza ahondobereye ku buriri bwe niwe umubyukiriza uburiri yagwaye kandi mu gihe cy'ubukene buheruka umunyembabazi azabonera ubuhungiro mu mukiza w'umunyebambe kandi azakirwa mu buturo buhoraho imana idufashe duhe kuyimenya hahirwa abanyembabazi ukababarira abandi bagusabye imbabazi cyangwa batazigusabye maze asigaye wamaruga kundi imana isomo turangirijeho mu gitabo abaroma 12 umurongo wa 9 hari ijambo rivuga ngo urukundo rwanyu rwe kugira uburyarya mwanga ibiburunuka muhorane n'ibyiza kubwo gukunda bene data mukundane rwose kubw'icyubahiro umuntu wese ashira imbere mugenzi we kubw'umwete ntimubibyangwe muhirimbane mu mutima mukorera umwami wacu mwishime mufite ibyiringiro mwihanganira amakuba mukomeza gusenga mushikamye mugabanya rero uko bakenye mushishikarire gucumbikira abashitsi ababarenganya mubasabire umugisha ntimubavume mwishimane n'abishima niba umuntu yanezerewe nawe bikunezeze niba yabyaye nawe maze nawe wishime maze ngo mwishimane n'abishima murirane n'abarira muhuze umutima ntimukararikire ibikomeye ahubwo mwemere kubana n'ibyoroheje ntimukiyita abanyabwenge ntimukitura umuntu inabi yabagiriye mwirinde kugira ngo ibyo mukora ubonekere abantu bose ko ari byiza niba bishoboka mugwanye iruhande mubana amahoro n'abantu bose bakundwa ntimwihoranire ahubwo mureke Imana ihoreshe uburakari bwayo kuko byanditswe ngo ninjye uzitura ni ku Uwiteka avuga ahubwo umwanzi we nasonze umugaburire nagira inyota umuhe icyo kunywa kuko nugira utyo uzawumuruza amakara yaka ku mutwe ikibi cye kukunesha agunesheshe ikibi iciza uzasenga ati Imana umpe umutima uboneye umpe kugira neza umpe kukumenya umpe kugwanira ubwami bwo mu ijuru Yesu nagaruka azasanga twaramuhisemo abazaba barakunze Imana twese hamwe maze niho tuzaba turi abantu bahisemo neza kuruta abazahitamo kuzarimbukira muri gihonomo maze mureke tuzabashe kugeraho Imana iri maze tuzibonere Imana tuzirebere na Yesu tuzarebe n'abandi bacunguwe nimureke twitegure neza kuko vuba twenda kwimugwa.